Turi mu nkambi ya Nyarushishi ni mu karere ka Rusizi ahacumbikiwe abanyarwanda bagera ku 1995 batandukanijwe n'imitwe yitwara gisirikare mu mashyamba ya Kongo. Tuhageze ni ku gicamunsi abanyarwanda bahari biganjemo abagore n'abana bari mu bikorwa byo kwita ku bana babo abandi barimo mu bikorwa byo kwivuza. Baradutekerereza urugendo rwatumye bagera aho bari uyu munsi ahantu bageze ku itariki 21 z'ukwezi kwa 12/2019. Bahara turashe turahunga ubwo amashyamba twerekejemo tubona ariko kutuganisha nkagana nyene mu yandi mazone tubona tugeze ku muhanda nyene ariko abasirikare batuvanye mu mashyamba. Byari bikomeye bapfa barapfuye ubwo nyene byari birebire mbega keretse ari nk'uwo bari gufata filime. Ngo nyine twirutse mu mapori bamwe bakajya bafatwa bakatubwira ati nimuze tubereke aho mujya tukaza nuko twisanga umuntu gushya tu bakije ari nijoro turavuga tuti bagiye kuturoha mu Kivu nta kundi niho twageze ku Kivu rero twabona imodoka iri kugikikira turava urunigo rupfu rwacu turaririmba indirimbo nyinshi cyane nuko ubwo amahirwe tubona batugejeje hariya ku mupaka imodoka zidukura zituzana hano batwakira neza tugeze hano dusanga ibiryo byahiye igikoma. Kutamenya amakuru ya nyayo ku bibera mu Rwanda bikomeje kuza ku isonga mu bituma abanyarwanda bakiri mu mashyamba ya Kongo badatahuka. Abari hano batandukanijwe n'imiryango yabo uyu munsi baratubwira bimwe mu byatumaga badataha. Ingobe twarabyumvaga yuko nidutaha bamwe bazageraho bagapfa kete nayo inzara iriyo ni nyinshi umuntu ufite abana bangahe ntabwo yabacungira mu Rwanda hejuru y'ibyo kurya nta biriyo. Umuntu wese yabaga yicaye ariko avuga ati nshobora kujya mu Rwanda wenda ngakena cyane cyane cy'ubukene aravuga ati nshobora kujyana mu Rwanda ngakena kuko we naho ku maradiyo wumvaga ko mu Rwanda batica abantu bose cyangwa se batanica ariko ntabwo twabishyikiraga neza. Intero ni imwe ku bamaze gutaha barakangurira imiryango yabo irimo n'abari abasirikare nane uyu munsi bagifite intwaro barabakangurira gutaha kuko amakuru bari bazi ku gihugu cyabo abageze hano basanze ayo makuru rimwe na rimwe barababwiraga atariyo. Umutware wanjye yitwa Nambajimana Oscar yari umusirikare nabamushishikarize kugira ngo atahe avuga ko n'abana bose mbafite bose nta n'umwe nabuze akashishikarira gutaha ntagume mu mashyamba ya Kongo. Rwose nashyire hasi intwaro mu Rwanda n'amahoro. Umugabo wanjye ndi ku Mana. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi amaze kubwira itangazamakuru ko abari hano bagiye kwamara amezi atatu nyuma bagahabwa ishabwe 60,000 bagiye mu miryango yabo hanyuma nyuma y'ikindi gihe bazahabwe andi mafaranga 60,000 hiyongereyeho n'ubundi bufasha butandukanye igihe kwizagenda kibagenera. Muri inkambi ya Nyarushisha cumbikiwe abanyarwanda biganjemo abakiri bato kuko bagize 186 abagabo ni 122 ndetse abagore bakaba 785. Tito Dusabirema, Flat TV, Irusizi mu nkambi ya Nyarushisha.